Ya ok kadutangire dukomeza na episode ya karindwi cyari Regions of the Blue Sea cyangwa madamu Samacu byituko ushaka ndakaba tuye mwese ni baby stero no kubwira ati ndashima mwibutsa utu dufilimu dusanga muri The New Innovation Group je ikintu cy'ambere ndambire kambanze nyivuge mumbabarire mbanze ngire ico mbabwira ndambe abantu bambwira ngo rocking uko twabonye volume imwe ngizindi ziri yeye ngo se nagurazirangiza muri kuzishakiraho zitari nababwi aba agent bafite filime zanje kugiye kandi giye uzishakiye ni za Sankara ni The New Innovation Group ba agent bacu bazo tibaherereye hi kugira nce akavuye k'abantu mwirwamo amagara mbaza filime zawe ko tubona gace aho usanga gace ni mu bantu ntazo bayikura bayiba njya kuba agent ngiye gukubwira uri kunyumva neza baby style nakubwira ati banza utega amatwi nzemba kubwire baby style ngiye uyu mwana yaneye ubwoba ni baby style araza turi ba episode ya karindwi ubaye uri kacira muri babice ware mu agent ukora ukazu kamazi kakiru masomo muri WhatsApp studio cyangwa mugatenga imbere ya Grise Vivante kuri Comfort Studio kwa Maurice Ali Star Unity ku Murindi Jackson Shalom Studio gatenga ruguru y'umurenge ayi data cyangwa sukareba Sarongo muri Twins Digital munsi ya Station Sherison TB Eme Cardinal Studio kicukiro munsi ya Banque Populaire abo bose naba agent wasangana filime kugiye Donasie Fantastic Studio inyarutarama na wizo filime tuba twabegera binyarutarama niwe wazisangana muri ibyo bice waba uri mu bice bya Karuma Kabuye Nyacyonga filime z'ubwenge kandi kugiye wasangana ari John muri Sunrise Studio mu Gatsata hara hafi ya kirize wahageze wahita umubona ahitwa Sunrise Studio DJ Sky P Hollywood Empire Kicukiro Tropicana uno ni umu agent wacu bwenge na Crystal Studio mu Gatenga ku isonga hafa urwose Robert Rasita muri Bright Image Studio muramuzi iya abo ni bo ba agent babaye bari muri aka kanya n'undi wese wifuza kuba mu agent ya magara nimero yanjye 0785683 nkamubwira bisaba iki kadutangire nabe byo gutinda aracyarikira biranya ati ayi nawe data Yange baye Nizere ko nciye akavuyo k'abantu mwe gwamaza. None se kutayirangije. Kaba DJ biwacu bafite utungu tutwonyine. Ziba zararangiye kera nyiye nkora nk'umutima. Kuko simatiriza. Niyo mpamvu ibintu birangira vuba. Abo rero zifatiraho. Barakubeshya. Shaka bo nkubwiye niwe bazifite oba agent bacu. Ati nawe na benshi barenze Baby Styler Ati ayi data Ayi mama Nakubwiye The Regions of the Blue Sea Dusize umusore abwiye umukobwa Madame Samache Wibuke ntabwo wibuke ibyabaye Spain Ati mbwira ijambo ngo ndagukunda Ahari wenda biraza kumfasha kwibuka Ibyabaye abikompare nijwe akunze kumva mu matwi ye kuba bari kutujyana hirya bakatugarura hino uraza gusobanukirwa nakubwiye akantu kirabiranye yamfashemo ya right warakoze nawe mana eh toka satani kwa jina na Yesu eh Aha, reka nitangire ntacyo mvuze. Iya kadukomeze. Iyi ni episode ya karindwi. Dutangiriye he? Episode ni karindwi. Ndagira gukurikira filime. Ni muri ya minsi. Umusore komeje urugendo. Yari ari gushaka umukobwa. Yari yambaye kagakomo. Karake. Kamwe gakomeje kugura amafaranga menshi muri iyi minsi. Icyo gihe n'umusore yitwaga Damu Ryongo. Kugera ku manga y'umusozi ibiri byawe mu myaka yo hambere gera ku manga y'umusozi yabonye wapfuye wa musore wapfuye ari kugerageza kurinda ya madamu Samache dore aho yari iri iyo madamu Samache muri myaka bari bayise ngo ni sawa nuko bwari ari hano
neza neza asankandi asanga ya madam Samake twabonye muri iyi minsi nanone ese bahuriye he ko ni musore da muryo ngasanga janja bo muri iyi minsi umukobwa araho yagiye kubona bona yinjira muri kumbe bamugezeho ibi ni byabaye madam Samake bari kwihika giriye we kubga subira inyuma kure y'inkoto yegi soyakamida ati rwose umutswe turumvacitse nege rwose amagufwa yagiye arangirika cyane bamukubise none biraza kugenda gute uyu mugabo maraso nazamo akagera ku mutima ntabwo biribuze gukemuka neza birasa nkaho yaguye ku musozi abantu barangiza bakamuhondagura birasa nkaho inshuti yanjye yari kugerageza guhisha umukunzi wanjye umukunzi ubwo ni madamu Samake akabehuye n'ibyago yaragarutse kundeba ni inshuti ye barayishiri kugereza kurinda madamu Samake n'umukunzi we ibi ni byabaye yakoze iki wibuke niwe uyoboye no mugi gusa hari igitifu umutesha umutwe mbare kubisha uhahise umugore wanjye yaraje guteza akavuyo ku biro byawe ndagira ngo ukurikire filime uno mugabo na gitifu nawe umurebye neza buriya bwanwa ukabukuraho arasa neza neza nkandi nka wamwicinyi twabonye witwa Mada Yanga uri kwica abantu muri iyi minsi cya kicinyi cyo muri iyi minsi neza nacyo kirasa nka gitifu wabayeho mu myaka yo hambere ese bihuriye he nakwenyenze umugore wanjye mubabarire yari afite ubwoba ko yamyuka mishobora kuba yateye ibiro byawe nka guverineri niyo mpamvu yataye umutwe rwose akazana abasirikare gusaka ibiro byawe wa mugore kumbe waje gusaka kuri uyu mugabo damu ryongo ni konkubine uyu mugabo gitifu kuva murambo rwose bawusangara ku nyanja abaturage batangiye guta umutwe rwose abantu barapanitse kuva muri uriya murambo mbabarire rwose hano ndabona ufite imbuto ziryoha cyane amubwira uko bazita nubwo rwose ndi muri pozisiyo yo hasi ntako rwose iyo bigeze ku kintu kijyanye no gupoliza ntijya neza narihaye ntoranya neza ko bimeze kiraseka ati kano kabari niko konyine usanga mu zino mbuto cyane rwose muri kano kabari impamvu ni uko ibiciro bimeze neza ati ubwo twari turi gukora isuzuma kuri wa murambo basanze ku mazi twasanze warariye zino mbuto wibuke hari umurambo bari batuye ku mazi uno mugabo atangira kubeshya ngo ni madamu Samake yishe umurambo sasa umusore aramubwiye damu ryo ngo uriya murambo ubwo bawupimaga basanze uriya murambo mu byo wari wariye harimo n'izi mbuto kandi izi mbuto zisangwa mu kabari kawe gitifu konyine kumbe dore uko byagenze ati ku munsi yapfaga umuntu wenyine bari bahuye ni we gitifu mwarahuye umuha inzoga umuha n'izi mbuto ngo arye bamupimye asanga yarereye ziriya mbuto waje kumana uburozi umurambo ujugunya ku mazi kubera yuko wari akonje cyane barapimye uburozi ako kanya ntibahita babubona ariko nyuma twakomeje gupima kadukomeze ati umurambo twongeraga tukawusuzuma bwa kabiri twamenye ko uwo mugabo yari yahawe uburozi buturutse mu magi mu ifu y'amagi ati bose nshobora kuba ndinjije nari kumva ibyo uvuga nyiricyubahiro we gifite ukuntu kigira ibyawe akabwira ati ni ukuri menya ndinjije ibyo muri kuvuga ngo ninjye wamuroze nari kubyumva no muri iyi minsi ni kicanyi kera hoze umuntu wasanga nawe wari umwicanyi ibi ni ibyabaye hari abinjiye mu cyumba cya yanga isungu jiri dusanzemo bwa burozi twasanze kuri wa murambo ibi ntabwo ari byo umugaragu wawe rwose ntacyo nakoze ibi byose ni ibyo baneze ni agatego nyiricyubahiro kumenya icyo cyari cyabikoze nawe mpamvu ari kucyishyura nuko cyari cyishe inshuti ye ubwo yari kugerageza kurinda madamu Samake ibi ni ibyabaye ginga we monde kure n'umugore baramutwaye nihabara rye nawe baramumanuye cyeka murakora ibiki shyiraho inkota ku ijosi yabuze madamu Samake yabonye umukozi we yapfuye gusa nimba sawa akiri muzima ndaza kukubera sawa ubwo ni madamu Samake uwo ninde ntago muzi n'umugore n'inshinzi afunze umutwe nimba utamuzi ndakwica
ari hehe ga sawa를 찾지 못해도 네가 나보나 싸워 너는 이 자리에서 죽는다 urapfira hano ndashaka sawa abona umugabo nta mikino afite uyu mugore niwe yicinze yabikoze ibyatinze baje hakunino kugerano yasanze ya madam samake niwe bayifungiye yari yavuye mu mazi je kumureba nk'umukunzi ariko dora abana babana icyo bayikoreye yaramurebye ni ikibazo mukobwa nakibi yakoze nta muntu ugeze mukira yari yavuye mu mazi aje kureba uno musore kureba hirya hari igitebo cyuzuyemo amabuye y'agaciro bisobanuye iki twadusaro za madamu sambake zigira muri umuyobozi w'umujyi yarozwe none agiye kutuma iki cyaro kirimbuka ari kugereza gutabarira madamu sambake araza gutuma abaturage dupfa umuyobozi nawe yarozwe abaturage uzi ko aribyo none ibeshye usohoke hanze urebe abaturage ngo barakwanjama uracyeka no maso n'uyu munwa biraza ukwihorera ukora ibyo ukora umuyobozi nawe biramucangaranyije afata ya mabuye y'agaciro asohoka vayo aya naga mu baturage abaturage barangarira amabuye y'agaciro dore boro we dore boro bibagirwa iby'umuyobozi bari bari kubabwira ngo warozwe babonye boro bayibagirwe uwo bari bagiye kwicara batangira kurangarira amabuye y'agaciro madamu samake zigira amabuye y'agaciro ese ariya amabuye y'agaciro madamu samake ziyakura he mujye mubyumva ngo kivuga iwe na madamu samake ngo iguha amaboro ngo uhita uca ukubiri n'ubutindi ngo ntabwo wakongera kubaho nka sankara ahuye na madamu samake ese arawe y'agaciro ziyakura he atumbabarire nakererewe menya umukobwa yanapfuye aracyari muzima aracyari muzima gusa bimeze nabi ibyo bamukoreye kiremwa muntu cyakubonye kutari mwene wabo ngo uri madamu samake aramuteruye ameze nabi abaturage bahugira muri ya mabuye y'agaciro acishaho umukobwa umukobwa yavuye mu mazi aje kumureba iyo ko yageze ku butaka amira amaguru yaje hakunino ndagira ngo mva amagambo uyu musore kugira ubashe gusobanukirwa impamvu ariko tuzana hahise bakadusubiza n'ahazaza kandi tukabona abantu basa sawa ati wajya gukunda kumva inzozi zanjye si byo kavuga byakitaga siwa cyangwa se sawa ese uranyumva arakabwira nimba kari kumwumva sinzi ati mu nzozi zanjye twarongeye turavukana none turongera turahura ndetse tuba hamwe ndagira ngo umve amagambo y'umusore bivuze ngo uriya musore wabayeho kera bitaga damu ryo ngo ari umuyobozi w'umujyi mu myaka yo hambere yabwiye uriya mukobwa madamu samake ati njya ndota njye nawe twongeye tukavukira ahandi hantu tukongera tukabana ndetse tugahura bigaragara ngo umusore yajyaga abirota kandi koko muri iyi minsi yacu barongeye barahura n'ubu bari kumwe nubwo batibuka ibyabaye imbere bigaragara ko bavukiye ahandi hantu ibyo mwita reincarnation atahuye kure cyane mu nyanja ngo uhure nanjye arabwira umukobwa ati nubwo wenda ntabashe kukwibuka wibuke yaraje umukobwa umusore ntiyamwibuka mumbabarire gato narimbabeshye uzi ko narimbaye nka bwa busore sha bwa bundi ati mu nzozi zanjye ati waraje uturutse kure cyane mu nyanja ariko sinabashe kukwibuka uyu musore yajyaga abirota yarotaga ko uyu mukobwa nubwo batandukana muri iriya myaka yo hambere ngo hari igihe yarose bongeye bagahurira mu yindi myaka ye bongeye bakavuka ariko umusore ntamwibuke kandi koko muri iyi minsi ntago amwibuka barahuye ariko ntago amwibuka ati ariko nanone nubwo ntakwibukaga wari undi mu mutima deja myaka arimo nawe akavuga ati yahindutse madamu samake siwa sawa ese iyi nkuru yanjye ntabwo ushaka kongera kuyumva ni inzozi umusore yagiraga kera yajyaga arota we n'uyu mukobwa barongiye barapfuye bakazongera bakavukira ahandi hantu gaturore legend of the blue sea kumbe dore ni hano bari ni hano twari turi hari ikintu ushaka kumenya neza nimba ari cyo yego reka reka jya mbere mbwira ngo ndagukunda amagambo ngiye kukubwira ugerageze uyasubiremo uyavuge si byo ibihe bigambo se kandi
n'agasazi kavugira ho gahubutse karamureba ajye mu bikuru cy'umukobwa arimubwira ngo ndagukunda sarange ndagira ngo uvuge ngo ndagukunda niyo magambo yumbwiraga vuga ngo I love you karamureba kandi koko karanamukunda gusa kamuhanaguye ubwonko bwibutsa kugira atibuka ko karo gakobwa ari ka Madame Samaki kuram do dekoya hangbogiye none se urahita uwanje umanika amaboko wibure mbega ubu wanje karaseka Ati ndabona ninjye ugiye kumanika rwose nkabu wawe ku rwa rwambere rwaguye. Ndega bora hedo. Ese byo nakubwira byose wanyizera. Ngatangira kumuvangira. Ase uravuga ibiki? Niga sarangandamyo. Kuko kwiga. Uravuze ngo urankunda. Anyaje. Niga dugul sa. Aribuka nanone muri cyagiye bari muri Espagne ambwira ngo ngo gukunda ni iki? Awe ati gukunda umuntu n'uwo giye uba we wamanitse amaho kugasa nkaho wibuze ukemera uwo muntu gusa akaba ari ukunda nibyo akubwiye ukabikora. Akaba ari wizera. Ati kandi ibyo iyo bibaye uburi mu byaha iyo wakunze umuntu niyo magambo yakabwiye bari muri Espagne ko karayibuka ariko ntabwo abyibuka ko yabikabwiye byose yabikabwira agasa nk'uri kukikuraho tutazigera ugira umuntu ubwira ngo uramukunda aya ni amagambo yakabwiye muri Espagne mwarabyumvishe byose Ati byagombye kuba ari urukundo sibyo? Aduga kuta hosoriru. Samusko ninde wavuga umwanda nkungu karaguruka. Arasa nk'ukiyumvamo wibuke na gakibuka. Ati ninde wakubwiye amagambo nk'aya ati ari umuntu twahuye kandi ni umuntu mwiza wabwiye amagambo. Ugunde. Uwo muntu ninde kumbe niwe. Namja. Ni umusore wabwiye ayo magambo. Namja ya. Umusore wakubwiye ko agukunda. Kijashi. Toraiga mboya? 미친놈이라고. 아, 토무스코 노무스타즈 와쿠비의 마감보. 쿤베 니 와비푸즈. 콧물에 날라리네. 날라. 아, 토무스코 니 와바 헤헤스 바젠다 바비샤 바코브가. 그래. 너 그런 놈이랑 같이 놀지도 마. 아, 티나고 무고보고 쿤다 나바스토링 하본가보. 차스 쿠젠다나 나보. 바쿠비의 샤비샤 바쿠르조 샹기비 노비지 응운도 쿤베 니 와비푸즈 게바리 무레 스파니. 내 손잡아. 하, 손. 뭐 다 해주겠지. 여자 꼬실라고. 아, 토무스코 야쿠라 브리 침네 쿠지랑 가리 시모 코브고 와비쿠비 쿤베 니 위. 라면? 와 라면 라면도 먹고 가라든? 와 아티 우스가 어제로 문지어 무서로 가자 그러자 콤베 니웨 gusa akomwe kare kubinyuza ku Rwanda akambwira ko arundi musore wo katamubwira ngo niwe agatangira kurakara akagira ngo undi musore ukundana nako kunomyo peci we deyo peinya niwe nimba ari umusore mwiza genda ubane nawe w'ingumi ruhande kaba neka확실히 말해 두는데 내가 아까 너 reka ngo usobanure neza uko nabikubwiye karuta zo kwifata uko bitari han gonen Impamvu nakubwiye ngo subiremo ijambo ndagukunda suko wuko ngukunda. Impamvu nakubwiye ngo uvuge iryo jambo nuko aricyo nashaka gukomfirima nashaka guhuza n'ibyo undi muntu yambwiye. Kahise kabivuga ati ndagukunda. Kandi koko karamukunda. Agira isoni. Gusa nsa nk'ukiyumvamo nanone ariko nanone hari urujijo rwinshi nagaraga asobanukirwa. Nongere mbivuge. Reka mbisubiremo ariko. Oya birahagije rekeraho. Kwa nacho bikabwiye kuba ndagukunda nikajya kabesha Madame Samaki nago zibesha. Ni ibintu nyine biba bikarimo kavugiraho. Barakomeje. Muvuye hehe? Bavuye kugendera ku rubura. Cyamwe ari mwagiye guterita na shade kare kare. Yari yansa byaringenze ngaje kureba urubura ukuntu barugenda ho ndamujyana ariko nagukundana. Uya foyo yarakaye mukinga ariko bo wibyimbije cyarabe bifite uruswa n'urutekinisiye rw'uruhanga ku mashini ariko ubundi rumeze nk'uruzanga gratiye ndire ese mwatonganye uya ntabwo twatonganye ese ko mbona yishyize muri mudubi kumbe rwajanje rugira isoni iyo rubonye ari kumwe n'uriya mukobwa abantu bari kurusereza ngo murakundana rugira isoni rukirakaze yajana Janja ni umwana w'umuwe kiri yataye wabaza kuba ibandi kuryama biramunanira abura ibitotsi neza ka kuba kamurara hejuru ka congo oye bipa orara hejuru sha kimuhamagara na gasuzuru kandi kiramwemera wawe be iki kukariba yakareba umva umutima
yakareba disa kabona ni keza ariko ntiyabikabwira akongera kihagarara kandi arakemera nega zami an onika chaku zap sengagi deroso kuroneunde ah sinzi mpamvu navuze bitutse ndacyari kwibaza iso umusore wambwiye mwahuye muracyahura uwe musore umwe wambwiye kare uwe mwuje guye igipolezo muracyahura kumbe yafushye kumbe umukobwa navuga yego turacyahura Sasa yakagira ngo ndi musore kumbaga ko bakari ku ntawo kamubwira kari we bauri muri Spain ati turacyahura kumbe ni wari kuvuga nyine n'ubu bari yicaranye uya karakara kagira ngo none muracyabonana sha ambo otkije abwo musore asate yafusha zikarundi kari kuvuga kumbe ni we kari kuvuga nuko kari kubinyuza ku Rwanda asate ni mwiza uya gafuha kumbe ni we kari kuvuga amaso ye rwose arabagirana jajajaja wabonye ndi bogare Oya umujinga ashobora kuba sa nk'abakobwa. Namja ipsangage sengeso otasini. Ana mpamvu yo gukunda n'ubusore busa neza, ubusore busa neza kenshi usanga imbere nta kindi cyuzuye marira ari. Kumbe niwe bari kuvuga. Dude. Unki kyante do. Kumara hango. None se bya bindi niwe warabimubwiye ibiki? Ka kisangage. Yambagambo wambwiye ka rubwo ninda gukunda, niwe wambwiye ko umukunda. Sarange? Ndagukunda. Wigeze wimubwira? Oya mfite ishari yafushye. Uwo muswa wigeze umubwira ko mukunda kumbe umukobwa ari kuvuga no bibicaranye kandi yari bimubwiye ko mukunda yahuyiri wabimubwira yaranabibwiye bari no muri Espagne ngo ndagukunda uya kagira ngo ndaga kuba kare kuvugira kumbe ari kuvuga yego namubwiye ko mukunda jejejeja ufite undi musore dore umujinye kubera icyo mbajije kuramari tege shikuna atari kwa muswa imenye ayo magambo kuvuga bikorohera amante na makuru kurya bwiro wese oya ntaga ayo magambo nyabwiro ari wese ngo singiriya nubundi se kutangiye kuzamurijwe eh tujya no kuryama wa muswa we araraka yarafushye zamuka sejya mu cyumba kumbe uwo kavuga niwe nako gakaraga gatafari gaco amo sabari tayengira ataha menyeri na byiza nubundi nacyo bitwaye cyo budamuzorosokoden Niga naante tamman innen gon aninga sipokoje. Nubundi nari mfite ubwoba ko ushobora kuba warankunze numva byazambira umutwaro. None ndu munyamahirwe umutwaro mwikwiye umusore na wagira amahirwe mukundane. Cyal twenne. Ati naje no kugira ngo umusore ndebe ko twakundana. Kareba ure. Ulagaga pali. Zamuka se subira hejuru. Mbe yafushye. Aga kuba ko nawo kazi cyamurakaje. Gacho ko ninjije imbega. Iyo kari kuvuga ibintu biragucanga. Asigana. Ebugu sipose wase. Aje kureya kwe n'uwo musore ngo ibintu byabasha kongera gucamo. Kandi ko katurutse mu mazi kaje kure n'uwo musore kugira ngo kare ibintu byacamo bagakundana. Ah, sasa. Muskwa gusa. Rarakara. Bito ndi musore bakundana. Yirwo mwemera ngo naga mukunda. Kumbe tuvuye hariya tugaruka hano. Hari imodoka iri kugenda idandabirana katura wagira ngo itwe n'umusinzi. Wibuke twaze cyacicanye cy'amadongo. Kimaze gufata umushoferi wa Papa Waja wa Papa Wajanja kuko yaramaze gusa nk'umvumbura byinshi kwa rabateze udukurura amajwi uyaryamye atangiye kurota ijambo siwa yatangiye kurota ibyabaye kuri wa musore basaga mu myaka yo hambere witwa siwa witwa gadamu ryongo nakaga komara kamubonana arakanguka ise bihuriye he nakubwiye ari bihuriye ari kurota ku bintu byabaye ku musore basaga bunya asize inzozi ndose zimeze ziti biramucanga atangiye gusa nk'uruta ibyabaye mu myaka yo hambere. Bumukumironya. Izi nzozi ni nyabaki. Gusa nk'ibutse umusore ari mu myaka yo hambere. Azushi. Yatangiye kureba umusore abonye mu nzozi yamanutse ku musozi neza neza asa nka wa mugabo ukorera papa we. Wanze twaseze cyacicenye gifite. Yitwa Nam. Chief Nam aramuhamagara. Twese ari kumwe n'icyicanye. Katururi. Kumbe dore modoka ya namahiri. Rwicanye rwamwishe. Rwagwicanye rwamwishe uramusuzuma neza narwo kandi rusanga gitifu bayo mu myaka yo hambere uyarangisha aramukupa baramwishe arangije arambwira ati nimero wamagaye nishobora kuboneka icyicanye kiramwishe ibi byose biri gukurwa na Mukasi Wandi wa Janja kugira ngo n'umusore n'umuntu wese wagerageza kubyivangamo babice maze imitungo yose zasigaranwe nandi n'umwana Mukasi wa Janja yazanye mu rugo imitungo ya Papa wa Janja tubiye tugaruka yakora ino dari Papa wa Janja ari kumwe n'umugore we n'umwana uyu mugore yazanye mu rugo ah ni iki Papa wa Janja namu ntagaraza ukazina n'ubu bo
이치 비무근 뉴스에 맞아서 너 비커스 비웠어. 아니 그럴 사람이야. 그래서 나 콘스카타로 모노무로 보고 코니 비치야 코스. 아리에후. 일단 끊어봐. 오케이 사쿠파. 무슨 일이에요? 자전거 때 봐봐. 부장이 어제 음주운전하다 사고를. 뭐 나무 바라보는 거 에리아 선생님 추락거리 마누카. 좋아하시잖아요. 콘스카타자 씨인다. 그러니 사람 겉만 보고 얼마나. 아코 누카 보게 고나고야 윈소강가 씨인데 쿠쿠무레베 유마 고사. 다쳤다. 이세 코멘트 민간이지. 우리 모건이 와 비트에. 정도예요? 이제 또 자꾸 무서워 과 무강가. 심각한가 봐. 오야 바보선 거 나고 내가 무슨 우리 머리 콤. 어쩌나. 수부도 코리치. 아리시시시 모건이 와 비코지. 병원 갈 때 나도 같이 가요 여보. 누저 과 무강고 미래 두 개나 또 자꾸 무서워라. 싸워. 아리 모 비타루. 과르고 이천이 나고 과 모우에 내서 모 비타루. 가투르리. 무안에랩제 니나. 단지 꾸무체이카 체이카. 도가루칸. 쿠리 포리시. 아트윙 체념이 터마다 양가. 아트 비라 상아리 왜 위지시 고 치부가 친데 자키 모도카 바탄지 군인다 바샤치 샤노 세지 안유르. 아니 높지. 근데 심증만 있지. 물증도 없고 돈이나 금품 사. 아트 비라 상아 하바는 쇼 꾸미시 군인다 바파창 거 쓰면 호라니 바사리 우리 군인다 비테이라. 아리코 나면 예수 두피티. 새끼들 나들은 끼어들지 마. 아탄 아리 눈티 먹게 뭐 하시 쿠보라. 저에다가 워낙 원하는 사람이 많아서. 자바 찬스바 포리스. 아니었다면 조금이라도 계획적으로 범행을 저질렀겠지. 아타로엔다 너무 너무 피틴지카 창가 바파가 비즈니스 왕이시. 누가 하나 사람이라도 지나갔다면 다 이거 목격할 수 있었다고 이거. 아 트로마가 붙으면 싫어하는 호스 고르지문에서 뭐냐 야탕구 보함냐 도하마가라. 마대형이 그. 아트칸이 마다양가 맨이 카프티 키마소 춤무신 유카비시 누군가보 누군이 전혀 키마소 춤무신이야 아트바샤고 컨트롤라 지문 DNA 하나 없이 아주 깔끔 아트칸이 누무한가 차는 구부조 이처바운 해지레스 이비맨이 쯔비 시가라 해맨이 쯔스기늄 위에선 그쪽으로 몰고 가는 아트리코 바판디나고 바샤코도 코메사고 페리리사 쿠르 누무가보 아판디나가 샤코메사 코메사고 페리리사 쿠리 마다양가 야 너 그게 중요하냐? 바라 무쿠비토 그럼 넌 뭐가 징거로 체크 치누친 진자로 니치나 아판디 어머님 마 여의도 가서 너 사칭하고 다닌 그런 자와 무스코엔다 지랑 우제고 샤쿠 모노 와힌두예 와힘지랑가 모노 무리치롱가 오고 히고 미천이 아파네 나가 샤쿠 오코메사 구이가 마다양 아라보나 라마토 치랑 구이 바타레 무보니 아라 샤쿠 바자 구이가 오고 모노 코메시 구제인다 아가리 카자페로 샤키인두루 와타리위 오나 운데로 니와 무스토리샤 토베라 투가루칸 아바라 아라바리한 우지 무거레비타 아지니 주 무무베네사 아티 무스르고세 아프타 마구르가 곰바 쿠자 쿠자모 아타프트 우미르 고스 고 무리 VIP. 이게 바로 배치맘의 길. 어, 3시 출발이니까 아토 무관은 무치레 차나라서 아쇼라 쿠자 쿠파 무르기웨 가 사 8 니기치. 사사 바주라 보나 친디 비차라 바쿠라. 비차라 비가 쿠 무치레 아라자 쿠파 무르기 와보 리자리 바 무테리 미바레 바메니 우르죠 바레 무미베 네자 티노 무고레 무치레 차네 아라자 쿠자 마후구르과 아리 무사 무한가 아라자 쿠비웨 이지 사하 메가 니 메레 바 구테라. 정 기사는 오늘 월차고 아티 umushoferi wo kuri munsi afite off cyangwa atari buze gukora kandi uwo mugore ntagaze gutwara neza nkuko bikwiye umushoferi we yaruhutse ati ndagira ngo uze kuza kumuhamagara twaye imodoka biraza kumuyobya bize gutuma akora impanuka telefone baramuhamagaye kumuhamagara kuri telefone umuhamagaye ni tayo wa wundi ukorana ka kazi kameze nk'insanga agonga wa musore musore avamo ese mada nta hantu mwaba mwakomeretse bogari rivamo kandi ni igisambo oya ntabwo nkomeretse iyi nimero wampamagaraho uramutse ubaye ukomeretse madamu umugore w'umukino watangira kuririmba urabonye ibogari nyagasani ati isura yawe bwaraza kuba yibonye muhuye umuhaye na nimero ati none isura yawe araza kongera yibone muri ayo mahugurwa nawe aze kuza gusanga muri ayo mahugurwa mwahurire hari uwaje murakora ibiki kakagurye muri mu biki barikanga nk'abajura bose dore igihunga nk'umuntu wese wari kugambana tugiye ku kazi tugiye ku kazi mugiye ku kazi ese ubundi mukora iki bararibana mukora iki mukora iki nyine twebwe ubundi akazi dukora마음을 사로잡는 일이라. 아, 그냥 가서 돈으로 본디. 상대방으로 하여금 자신의 과오와 실수를. 그냥 가서 돈으로 본디. 그냥 가서 그거 두 문으로 아마시 구스만으로 질관에서 참 아마 코사이. 부의 축적 과정에 문제가 있는데 법의 조치가 닿지 않는 그 어떤 사각지대에 있는 사람. 아, 대우먼 들어봐 나머지 민사리 치면서 주부 돈지 비긴치 구르지 문으로 두부 돈지 비긴치 부인데 뭐가 상가고 무험한 마소. 무카무랑가서 카메라기 치고리지. 그게 레롱 문이야 돈이 문 아마서 구빈치 주부 돈지 비긴치 무카무랑가시. 두고 뭐 구질이 쳐 두비 코라호.
tugafata ubwo butunzi bwe bwinshi bwamugize nk'impumyi tukagenda tubukwirakwiza hirya no hino tukabugabanya ku bw'impuhwe z'igihugu twe dukorera igihugu mbega ubutunzi bwamubanye bwinshi turabumufasha tukagenda tubukwirakwiza hirya no mu gihugu mbega twe mbega turi abakozi ba leta dufasha abaturage uziko nabonye kuri televiziyo namwe mukorera leta mukorera rubanda Ay, 공무원이라고 해서 어야 바리야 바리야 그베라 바피티 비로 바코레라모 뭔가 뭐가 바코레라 레이타 마시보 사반티 요 나림비즈 디스코에오 샹샤 코라카즈케이자 나 코코 구파샤바 투라지 아바 누부 툰지 브가바니 브긴치 바카메라 니 몸니 이바 부세사 구라 무라 부파샤 모 카무바 치자 쿠지라 바다 코메사 쿠비 몸니 하하 베가 바타바리 지우구 아바 누 멘치 바다 코메사 쿠비 몸니 우룸바 마주루 쿠누 스게비 이타 ngo butunze bwabanye benshi bukabagira nk'impumyi barabubakiza bakabukwirakwiza hirya no hino kugira bagutabare mbega nuko gutabara si ukukwiba naramurebye ariko mwana urabeshya nawe kagiye kishimye ubundi guki kanuka gurya imba nkisobanuraho nkigoguraho nkabwira ukuri sha nanjye nabona guri kugasobanurira byinshi none rekubwira ko turi abatubuzi iryo shambo nuko nyine ukuri vuga ry'abatubuzi ba konimen ntabwo turi abatubuzi ntibibaho Arasa. Nusura shaka kuvuga iki? Oya tugende tujye gukazi twanakererewe. Mukobwa nawe ngazi kabara n'abantu bakorera igihugu rwose batabara abantu butunzi bwagize mu myikumbe dore gucaho. Baba police baraje muri ibyo bice. Police bakomeje kwizirika ku bintu. Police wamara amajara ashaka kumenya kira kigabo cya Madayang. Komeje kwica abantu. Kumbe hari amazi ari naha cya Madayang yose cyaragiye kiyakubita yikiye kubita utumenyetso. Kumbe Madayang ari hafaho kano kavayo janja arashakishwa na Madayang Madayang bamuhaye ikiraka cyo kwica janja weye inzu mu isuzumisha uri kugira nabona ikigabo kiri kumanuka we buritsi buritsi uri ugenda yububa nindi kavayo aramubona igikurikira gakobwa guhindukira hano bahuza amaso na fani Madayang wa mujinga we Madayang Madayang chao Madayang mwicanye baramukurikira amazi imitsi ari guhigwa katurori Madayang arakomeza polisi yamukurikiye akomeje kwica abantu uri kumukoresha muri imitsi ni mukase wa janja kugira ngo bice janja kumbe dore ngo yamaze guhindura imyenda kare yahinduye imyenda numurara numuhanga abo bakurikiye uyu siwe kigabo kibarenzeho tubwenge bwinshi kumbe tugaruke hano sasa yibuke hano urugo rw'umukire warujugunye imyenda muri puberi puberi ye nta yindi myanda wasangamo usangamo imyenda gusa iyo yaguze mu cyumweru gishize ikindi cyumweru cyo kijahita yijugunye sasa uyu nawe yakeneye guhindura imyenda azi kano ari abantu bose bagurira imyenda za muri puberi gukuramo imyenda Irene ni byose ko abantu bambariramo asanga biri inkweto ebyiri zidasa kanambari zitu kumbe tugaruke kuri bwa bwana hano hari ubwana buto muri kugenda mu nzira bubona kandi kandi imbere kakana kagashuti ka ya madamu Samaki bukabona imbere chongo abuvayo ubwana buto bungana ya soyuna seyuna o inda apati seyuna harya iwanyu muba mu kazi umukodesha uri amaga kuronde none mama wanje niko yambwiye ngo muri abatindi muba mu nzu umukodesha kandi mama yambwiye ngo rwose kwigana n'abana nkamwe muba mu nzu umukodesha ngo rwose n'umugara tukanaturana namwe muri karitsiye y'abakire byica karitsiye yica karitsiye rwose ya karitsiye yacu muradusebye cyane abantu nkamwe mukodesha namwe gutuye muri karitsiye yacu ni kakana karabihorera we nyama yunati harya mama wawe bamuhaye divorce sibyo ubana na mama wawe gusa na mama wanjye yabimbwiye gabana nkamwe mubana n'imiryango yatandukanye nimwe mwangiza uburezi naba mama yarambwiye ngo singakine n'abana nkamwe mufite imiryango yatandukanye hanyu divorce n'ubwana buri kunyuzura uyu nguyu uyu nguyu yarambwiye ati n'ubundi nanjye sinshaka gukina nawe ahubwo reka nigendere umva abantu bakiba mu nzu z'ubukode ntabwo bagomba gutambuka hano shaka indi nzira uca gacaho ugenga abantu ba mu nzu z'ubukode karamusunika n'ubwana buto urumva ariko umubyeyi ukuntu aba yarisha umwana ati umwana wanjye barabana rero baba mu nzu bakodesha barabana ntukabimenyereze nimugakine kandi bagaguca imbere ni mama we wamwishe uyu mwana nta mutima mama bafite ahubwo ni mama we baramwishe kuko umwana kuvuga ati mama wanjye yarabimbwiye yaraguruka nawe yirwanaho arijajara wa muswa we amushyira hasi uransunitse nasoni wowe uransunika
agiye kumutera hari uwagafashe ubwa kana na gashuti kandi na gashuti ke aragaterura kajyaga kamugurira ibiryo rero tuseyo nshira hasi rero pinga nganya inshuti zanu kazitesha umutwe ndavuze nshira hasi nibwa bwana bwegizwa bwigize amadebe ndavuze inshuti zanu kongira kuzitesha umutwe ni madam zamaji kararira umwana wabaye debe byonyine kumubuza ikintu yitarira ndakurega kuri mama afite ibaraga shaduruka ngateruye yarebye kakana kagashuti ke tugaruke hano wa mugore w'umukire bari gutera imibare ngo baze kumwiba yaje yakuri no atarajya kure umwana wavayo kibazo ki Elizabeth we ni kibazo kimwana wa uyu nyina niwe wamugize debi avayo tugende unyereke iyo njiji y'umugore kuvuga mwana wa nindi utinyuka gukora ku mwana wa imodoka iracyari hano kumbi n'umugore barashaka kumwiba uyu mugore bano barashaka kumwiba ni babarara batatu kumbuyu akana kaje kumugurira fanta wakoze kuntabara karitante kandi iyo ni mwa none se divorce ni ikintu uvuga bavuga iyo kintu niyo abantu bashyingiranywe batandukanye gutandukana se byo ni iki kuko se nago bizi tante abantu baratandukana kuko batagikundana cyorone wese none se nimba batagikundana kuki batandukana akabaza ibibazo by'ubugoryi nyine bisobanuye ko bakundana igihe bashyingiranwaga ariko nyuma ibintu bikaza guhinduka bagatandukana Mbega bisobanuye ko papa wanjye na mama wanjye menye bakundanaga nkiri muto ariko nyuma bakaza guhinduka bakangana niyo mpamvu batandukanye none se kubera ikibanganye ni uko ibintu nyine bihinduka ni uko bimeze ati abo bahanye divorce barabana ariko iyo babonye batakomeza kubana nako abo bakunda niyo babonye batakomeje kubana bahana divorce ani 우리 엄마가 지금은 내 살. 아니 우코로 컨트롤해 그 지랑 내 코마 마야 혼다 나 카나. 열심 안 하면. 마모 안자랑 혼다 비아 카니 리코 니 니가 차네. 나 체크 쇼라 쿠자지라 카니가 카나 키가 가 피트 부아 코니 나 쇼라 노 쿠자 카앙. 저 학원 가기 싫어도 열심. 니 엄마 안풍 호라 차네 니가 차네 혼내 코나 자 모카데미 노 공반 하비 샤카 쿠 지랑 혼치 미셰 마마. 마치라 와 무고레 무치라 파이 파이 하노 도로 코나 마가 나가 수수 구름 푸지로 무가 누티. 무가 나 마마 니리 야 무고레 와 누체. 우유 나와 기라가 수수고라 반사랑 야우르티 아파요 투지인데 난 이제 오고 이리카 아파요 머리 카리티에서 마치래 머리 얼핏 손질 안 한 것처럼 무심해 워라피티 미사치 미비쿠사 와지랑고 니지 소코즈고 아마 고래야 루쿠노 바레바네 바가탄지라 쿠부지라 쿠미티모 바네 인간아 니비젠다 미비쿠사 쿠미티모 바가탄지라 쿠테라네 미바레 까지 계산된 듯 우와 아세 카프 툼 이리 존 움기 인용고 Tina madam samachi tumbwire igifite siko gese ko mbona afite amafiyeri. One shape sangwa. Vayo. Mama. Mama. Arika. Uyu niwe mugore wamvuze. Ni wowe. Tanshinye. Uri tarante. Oh? Leo fashe umwana wanyu kabwira ngo asubire inyuma kamusubiza inyuma. Arabanza muri imyenda yambaye ni yagenda toragura muri puberi. Sangiwa haiga chonyome chingeja. Imyenda yambaye ntayi huri amabara aratandukanye cyane waragenda gafata ibyo toraguye muri puberi akambara byose. Nyenda yambaye nani huri. Cinan. Tu kimyuhage oli. Meze nko gufata isosi ukayiserifa itandukanye n'umuceri. Ugangoje? Sese ndo muhitimira myenda ko mbona nyuma na nyuma bisa guhura. Sasa uyu mugore ni umunyabwibone we akunda umunyamideri akunda kureba myenda arayikunda kujyanisha. Sasa yabonye umugore wundashe gutuka muri ikaritsiye. Imyenda yambarira. Nayi huri amabara ariko ubirebye ubona bimubereye ukabona birajyanye. Sasa yatangiye kumirwa uyu mugore. Si aba ari style utumodeli dushasha twavumbuye nkabana tuzi. Sashinye munde? Ubundi urinde. Ya mama ya? Ye mama we? Ya? Cyangwa uramwigisha? Ko sansengindo iron ile hamburu mukyo. Kurega gutse mona yambaye inkweto zidasa. Kuba ni inkweto zidasatangira kwibaza siko yambaye inkweto ubwoko umwe bwitwa Chanel ubundi bwitwa Dior bisubihurira hehe? Kumbe uyu yambaye imyenda nk'umusazi niko kubona umuntu yambaye inkweto zitandukanye. Ariko ingwe yatangiye kugira ngo nakantu gashashye kagezweho ni style nshashye yamucitse bigasana usiko nari mbizi ko biriya bintu basigaye babyambara bidasa ni style nshashye mama kutamutuka kumbe yabonye no mugore uri hano murenzeho ku myambarire kuri style yambara style utamenye ubwoko bwazi inkweto zidasa uyu muntu ubuno ntiyaba hari umunyamideri ukaze si umuherwe kazi wambara style zitandukanye uyageramo n'ubwoba ni inshuti ya siyunu ubu tirtana gukongera gukobera n'utuma inshuti yanjye si wansezerane inshuti azongera kumutera akavuyo nongera kumubangamira sinzakurika twigenderesha ndi inshuti ye cyacu buretse gato uyu we yaje gutuka yabonye uburyo yambara inkweto zidasa imyenda idasa byamucanze ari kwibaza uyu muntu
numuherwe we uyu bya mucanze ga kungwa ngo bantiman ati ndumva afite ibibazo byinshi ufite amatsiko nshaka kubaza ariko reka ngira icyo nkubaza yego kibuka odi danyoyo ni hehe bagukoraho none tago nasoyo kali anedo i jongdoyo ati navukanye uruhu rwiza narwo nyankunda kurwitaho onche sengakto ati ma ariko numbeshye mbwira ndabizi burana ibyo giye kumbwira ngo ufite uruhu rwiza wavukanye mbwira urwo ruhu rwiza urukura he ni mukorogo kumbu yese atangira kwibuka uruhu rwiza urukura madam samacha burya uzikuru uruhu rwiza zihora kumaze n'ibintu ziza zikisiga atangiye kwibuka impamvu afite uruhu rwiza zifite mukorogo zigenda zikitera zikinjira mu mazi uyatangiye kwibuka ahantu ajya gukoreshereza uruhu uyu ntago yajyayo nawe arashaka kugiye bunyiga afite uruhu rwiza horanya ahantu nkoreshereza uruhu ntago ari muri Seuru ni kure cyane amwiryaho narimbiza umuginga kare bunyemero basa ni mukiye gihugu ngo nzagiye gukoresha uruhu nange nse nkawe ni umugore w'umukire ushaka gukoresha uruhu niwe wamubwira ati ni mu gatsata yahita amanuka kumbe tugaruke hano abajura bike bashaka kujya kwiburiya mugore mburiya mugore yatindijwe na karaka ya madamu Samaki nibwo agitaha n'umwana bavuye kwiyama madamu Samaki aho ndi nagatonaga ndabona agarutse cakaman buretse buretse onere ni hyushik muna chungyok shatenga titeng onje kolabo kumbe umugore akimara kugera mu rugo yese atangira kwandika ku mbuga nkoranyambaga niwa mugore w'umukire ati ndagira ngo munsobanurire bantu muzi ibyo mukora ati se ni ryari ubwoko bw'inkweto bwitwa chanu umuntu asigaye yambara umuguru umwe undi mugura akambara Dior bihurira he bugwan boneyo mumbare mumba makuru rwose menye nimba ari style nshashye igezweho nkaba nayize fashion people fashion people ari kubaza fepi cyangwa se fashion people aba biza mubwire ah ibon kon yong an tenge mukore ngo ntagakivuye mu rugo bano misiyo yabirapfuye ntago bakibye ya we audi tulo tagal tenika je arantu ngiye kunyura ngiye mubanze mugende acaho kumbe dore mama we baburanye akiri buto asigaye ari umukozi wo mu rugo mama kureba gutya yabonye umuhungu we mwana yarakiza asigaye afite amodoka n'igisambu ruharwa mama wari hano uriya si umwana wanjye mbonye mama gukurikira umusore yatangiye imodoka kandi umwana ahora amuhiga umukecuru gukurikira umukecuru asigaye ari umukozi wo mu rugo yarahoze ari umugore w'umukire baratandukanye yabuze umwana we asigaye hano ese birasi yaba ari wera buriya ntibishoboka ko yaba ari we umukecuru asigaye yibaza uriya si janja wanjye uriya si janja wanjye ese ubundi kuki ukora bino nuko aricyo kintu cyonyine nshoboye sasa janja abajije kataye wo kuki ukora bino kuki uri umujuru uri igisambu nuko aricyo kintu cyonyine nshoboye ati iyo mpano ufite ushobora kuyikoresha n'ahandi none se kuki ukora kano kazi Hyungun, 어쩌다 일 시작하게 됐는데. 자탄제 밑에 구질한 곳에 큰 젊은이 까놓고 가지고 부수라. 나 지금 그리 치는 필름이. 사람을 잘 만나야 되는 거야. 구질한 가봐 누가 후레 나 반디 반우 반이 아버님 만 분하시 우리 까놓고 가지. 내가 봐 그렇게 이 만분아 무슨 인지 우리 까놓고 가지고 부수라. 아 대하리 katururi janja hari mu 2026 janja arakira umwana muto yatangiye kuza muri za cyber cafe akajya akora ubushashatsi akibaza ahantu mama wari ashaka mama we batandukanye ubwo yarakire muto yarafite imyaka 10 rero uri kutuganirira janja abonye abandi bari kurya na warasunza yarari kwibaza mama wari he baburanye akiri muto ati mama wanjye yitwa moyurani ati igihe yavukiye ni akabyandikamo yabishyiraga ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo arebe ko ari uwazamubwira ati mama twaramubonye amaze kuva yaza hano kurya hari uwaje ayo saamushyira kongsa interiyoman kunasumen kogi saamu deni ngonde hari umugabo waje yerekeza kuri murandasi ku mbuga nkoranyambaga avuga ati ndashaka rwose umuntu wamfasha kubona mama wanjye waburiwe irengero twatandukanye tukiri muto mama wanjye yavuze itariki zinizi hari abantu b'abahanga muri ibyo gusa bo babwira ayo makuru bakajya gushakira umuntu mu gihugu hari uwaje wa mbere kwegera umwana somali ubwo mama cyaje ese uko mama wanjye wamubona ni inzobere ya mbere yaje kureba janja icyonidonde kuji mama yarya avuka muri nuza sha danimishinde umunim dorogashi mama yangu ne mukobwa wenyine bari barabyaye bo bojung zalmoso gajugo yuzan holang narishigo ariko mama ababyeyi bamaze kumuraga imitungo yengo yaje gukora amakosa ya kamadeni menshi bituma bayatwara rwose ibyo bari baramuraze birabura ibyo byose ubize ute niko kazi kanjye ahubwo mbwira joyo mama jom kok chajajuse wamfashe ukanshakira mama umwana arari guhiga mama we ni janja ngwana hashinin goto kuroko kuroko mama watigeze atangaza ko ahari kuroko jayona hashin go gatido anko biragaragara ko mama watarongera gushyingirwa aracyari wenyine kyogun
어떤 이제 전문적인 인력을 투입할 수밖에 없다는 건데. 예, 루체 네모 n'umuhanga nkanje kandi ugomba no kubyishura kugira ngo ushakire mama wawe. Ah, amafaranga. Ikigabo cyaje kirambira ati mama amafaranga nzajye kugushakira mama wawe. Umwana agira gutya nembarayo yari yibye papa we. Papa yari rongiye ashaka undi mugore. Ubu uyu mwana yakomeje kwishakira nyina. Tekayo? Yese ano amafaranga nahagije. Ron kwingan. 그러고는 그동안 ati uwo mugabo naye amafaranga yaje kuhita yacikana nibyo ari kutuganirira. Uyu baramuhejeje yahikiga amafaranga cyo gushaka mama we kiramuheza arangije araza akajya aho ramwe yahuriye n'icyo kigabo yahaye amafaranga kiramuryo ni janja aha mari iminsi ategereje ko yazongera kubona cya kigabo cyamuriye amafaranga iminsi yaragira 10 imbe ikamwica karya ategereje ko icyo kigabo yahaye amafaranga cyo kumushakira mama we umuntu cyane gukagaje mashiko haro yumvishe aha nugira ikibazo nzamugushakira nzaguhamagara nyuma y'icyumweru kumbe rwa rugabo yarabonye yari arahaye amafaranga n'uryo kumwigira nyine rwongeye kumuhamagara hashize iminsi arongera abona ari gutuburira undi muntu nzamugushakira avayo avayo wa mugingi wa bandi wa mutubuzi we badanumu amafaranga yawe baraserera mama amafaranga yanjye mama amafaranga yanjye yo gushaka mama warandiye cya kigabo cyari cyaramuhejeje azana amaze kucyaka amafaranga Ndoka pe mechi risanya? Umaze iminsi ngai hariyo ntegereje wa mwana we. Hafi igice cy'ukwezi. Kigabo cyaje kumwicaza baganire. Umva mwana. Sasa ikigabo cyabonye no mwana ari umuhanga kiramwiyegereza. Ni janje cyo giye huye n'ikigabo cy'igitubuzi. Narale. Nan kunzongi. Na mwana nyinda cyekanya marushatsi wareka tugakorana kuko nkunda abantu bizirika ku bintu. Rekuri turadanya bara. Ari mana fuji. Uko no komeza kugizengura gushaka mu wawe ntuzambona. Ya mangmalo. Kandi ugomba kuba ufite amafaranga kugira ngo ubashe gushaka mama wawe. Nuba nta mafaranga ufite nago uzabona mama wawe. Uzo onjedo mwa. Mwa? Kon manen saranderl kwa torayaji. Bivuze ngo nta mafaranga yakura mu kugenda utubura abantu bafite amafaranga menshi. Siganjok, muljuljukuro. Rero nawe nimba ushaka kugira ngo uje ubone amafaranga menshi, nawe ugomba kugira amafaranga ushora mu gutubura kwa ugomba kugira amafaranga ushora kugira nawe ugira uyo winjiza. Toryodo chingo mutanen gomundoni olmana manande. Atwe wiba abantu bamafuti nkanje binzererezi ati kandi ari abantu babakire cyane wakagombye kujya wiba ati kurya ari wa mukire wiba akabona nta numwanya yakubona kujya gukurega kuri polisi ngo baguhige nana byite yakikomereza akazi ke atabona ibigomba kujya wiba apana kujya wiba abana bato nkatwe abasore badafite amafaranga ni ku mwana yamugirira inama umutubuzi yumva umwana afite ubwenge uburyo macharu tekajiman omante cipsarutu muwajurite ati nyango magushaka mama wanje nkabona amafaranga nkagura inzu nkayimugura tukazabanamo niyo ntego yarafite niyo ntego yarafite niko yabwiye ikigabo cipsarutu mankamu muwajana ati ariko ndakeka buno umaze kugira amafaranga menshi yatumugurira mama w'amafaranga omare mutsaje yego amafaranga yo ndayafite narayabonye kuba nagurira mama wanje inzu tukabana akabaho neza ariko ikibazo mama wanje naramubuzina n'uyu munsi sindamubona yabuze mama we urama cyazajuryago ati namudu ari gukora cyane nka cakire mama kumbe dore mama hari asigaye ari negera mbimare karyarugo kajyasi ayo sina amazina bita umukozi wo mu rugo muri Korea apani na mama kumbe ari hano abonye umuntu usa nk'umwana we baraburanye baraburanye ajobayo iyo ngureba hano katun saram sajininje Kucuk pengonezon daren wanjakarang bakin ko katta wakadong? Tajirang ko munda berin bambu taraguranyi Sasunu yeji sama tsiko Aza kwa muganga Kubaza muganga Ure amu kobga ya chiza ti Chongo Igufkani yeri jari jari tandu kanyi Hariko nyuma imi nsi miche Fonji yekure wuna ya chizi Nibiba huku munu sandu gifkufkani yeri jari jari vuba Kumburi mavu gifkani yeri jari chizi vwa nukani madamu samaji We Ya iki Pyonan butanende idemanen nama inne? Ayka butongon 이 붓기가 빠진 다음에 뼈가 붙는 게 순서인데 이 사람은 뼈가 먼저 붙었어. 아티 우리나 비라탕가실 곳에 우리죠 하바 쿠무비리 너무 민베리 우리죠 구프리 연결이 기태라 유리한 목호흡가. 골절된 상태에서 뼈가. 뭔데 뭐 과리지 지금 아직 구지랑 급까지 야탄도 그냥 연결이 기태라. 케이스 바이 케이스긴 하지만 그래도. 미테르가 왜인다. 완전히 붙으려면 12주에서. 아리 쿠 뭔데 뭐 과랑 입 중으로 추미네 비리 치한 거 추미네 비타투. 상태로 맥시멈 3-4주야. 그럼 일주일 만에 이게. 너네 쓰는 구티 구프리 야탄도 그냥 유리한 목호흡가 뭐 중으로 지금 아직 자리지 않아서 구치라. 난제 심비소만우치고 말이 안 되는 거지. 나하고 비소만우치 피. 아 나 바빠. 사시였다니에 구반질과. 아 무섭게. 대유부 거 야시 곱기로요. 장구라 목업가니 좀비 야시 곱기라 카가 곱가 칸디. 카시하. 감기가 쿤다. 야 쿤다 장주. 야 코랑가. 하나. 한가 샤카 샤츠. 그런 걸 넘어서. 야시 곱가 칸디즈. 그런 거 같단 말이야. 글쎄 그건 나도 그런데 그게 뭔지 감이 안 잡히니까.
byaba chance uburyo uriya mukobwa igufwa rye rivunika rigakina mu cyumweru kimwe abandi bitwara ibyumweru 12 mubonye iki koko nguya none se nyiracyo nindi Kim Damnyo yitwa Kim Damu Ryongo sasa uno mukobwa akora mu bintu by'ubushakashatsi yavuze ijambo Damu Ryongo uyita tangira kwibuka kagakomo bavuze ko karagakomo kari uko umugabo wabayeho cyero yitwa Damu Ryongo kandi Damu Ryongo twara mubonye alaso kumbang turogalke sawandashi na jim turoga baya de uri jim balgurahadon nampasan yumul juin balkhejin go gatkodeun oje ati hari ubwato bwabagaho kera tumaze kuvumbura nyirabwo uyu nguyu Damu Ryongo yibuki amwibuke ugakomo none nyirubwo bwato nyiri cyo gice cy'ubwato yitwa Damu Ryongo nyonya kaundo kokyeon hyeolyeo yego yari umuyobozi w'umujyi muri Gangwon-gu province turoga ba ah nacyo nakigendere sarabyumvishe hari umugabo wewe ukera witwaga Damu Ryongo sunjeran ku yoza musun il opna kamshi zalhago akandi ukomeze uncungire janje na kara gakobwa ka congo bataza kugira icyo bakora nanjye ndamukunda Damu Ryongo damnyong Damu Ryongo arabizaraga kumwe afite bumvishe ngo naho kakuza ari umugabo witwaga Damu Ryongo wa kera biramucanga nakubwira aza gusobanukirwa tugaruke hano ku mazi hari uwari ku mazi kumbe ni ya madamu samake yacu wibuke ishonjeza kurya amafi ndarya amafi tu kuramo inkweto yitonze reka njye mu mazi njye kurya amafi ni madamu samake ngiye kwinaga barayifata rwayifashe bamwe barinda amazi Oya kuruseyo. Urakurikirana. Irogin, agashya malo wireyo. Ahubwo reka ngubaze urakurikirana uko burusha gusimbukira mu mazi. Nankuye anira. Oya. Mugane shimba. Wimbesha. Wakwemo ni nkweto urashaka kwiyahura ngo yino bano barinda amazi. Kurebana nawe. Bararebanye mu maso ndaje gukurikira filime. Mukumukoro barebanye. Bararebanye. Hari mikibazo. Dore uburyo barebana ni umusore mushaka tutazi. Ese bigenze biti? Uyo subiramo inyuma. Bere bose ngo baratungurwa. Bose barumiye bararebanye bose baratungurwa ndagira gukurikira filime hari impamvu bose bumiwe bose baratunguwe amuzana hano ese kuki babonanye bagatungurwa ni umusoro urinda amazi icara hano icara akurikira mashire muzanira icyayi se yiye kumuzanira icyayi we akora hano ku mazi arinda amazi ibintu nk'ibyo sukira icyayi gusa bararibanye bose bari ikanga aramuhereza akirashyushye witonde umve bararibana umva buretse gato utegereza gato uri kunyanga reka tuganire sibyo reka tuganire yogi uresaraso kogi mari kukwita ijoboreko ijumari pyone amuretu Ati reka turekere kuganira ururimi rwa kera rwaho twaturutse cyangwa se duturuka tuganira ururimi twasanze kuri ubutaka ni rwo rwiza kuri njye kumbe bigaragara ko aho baturutse no mugabo wa hazi cyane ndabyumva ese ni ndori kubimenya kuko ni ko umugabo yibaza ko nari guhura na madamu samake muri uyu mujyi nanjye najyaga nkeka ko ari madamu samake wo muri uyu mujyi gusa kumbe burya ntabwo abaho madamu samake gusa habaho na madamu sama ubwo siracyari madamu Numu na mensi ya samache Hawa madamu samache Na mensi ya samache Dore ngu mkobu garahura nande Na samache gabu Dore ngu garahura numu gabu Unumu gabu na we ni samache gabu Ni mensi ya samache Na jaganyi ya karinji madamu samache ni muru yu muji Kukose na tungu Na haka kukose muwawe Nulese waruji ya ukuri bichi hari Paso Nari nchonje Tundo Kana mafaranga nari mfitengine ni umavu nari njie kuja umazi Ngo ni jamafi Karamubwira n'umugabo n'umugabo amazi iminsi hano muri Seoul. Bose ni madamu samaje. Ndembo tumboko bwako. Tuni obtagu? Nta mafaranga ufite? Ndashika, ubuto burundu no. Ese uteye ko waragurutya? Gutese. Aramubwira. Umva magambo akura yishasha mwereka ya masaro. Amabuye agaciro ya mabuye agaciro atangwaga na za madamu samaje mu myaka yo hambere. Uno mugabo nawe ni umugabo samaje. Iyo cyitse mwaraso. Ese bino ntaguze ibyo ari byo? Ayo na amarira. Nure se ibyo bikora iki? Tutunya. Amarira yacu inakora nk'amafaranga. Kumbe madamu Samaki mwajyaga mwibaza aho zikura amabuye y'agaciro. Iyo madamu Samaki iriza amarira, amarira agenda agahinduka iki? Amabuye y'agaciro. Ari amabuye y'agaciro rero, iyo ageze ku butaka kuri twe tuyabona nk'amabuye y'agaciro kuri zo na amarira. Iki tunya? Ajya kora nk'amafaranga. Kubera iki se? Bismillahirrahmanirrahim. Iki yo gisa tunya. Wo bimenye gusa ko amarira yacu naha akora nk'amafaranga. Guhera uno munsi rero nuzajya ujya kurira ugira gutya amarira nabwo mwishasha azajya ahita ahinduka nyine ari amabuye y'agaciro
Nuka yangiza amarira yawe. Sengore ko ndumde. Aya marira arafasha. Urunde muhado rwa. Nukuntu maze kurira shancura nyinshi. Urusuru pisa. Nga chanunmul sulde opsi hulizi malgo. Jom chamataga gulge uro. Gulge. Oyal. Ati nukarire ngo amarira yangize. Uzi ko ano marira ahagaze amadorari 20 cyangwa 30 buri buye. Buri gitonyanga kirira warangiza ukangiza amarira. Naho yurize irira rinini cyane. Pink pichi. Icyoro kigenda kirushaho kuzamuka. Nubwoko bw'imiringa. Ndamu jol dolman naona ngaka. Wow, uravuga ya marira umuntu arira ari mu byishimo. Sasa iyo riza marira yagahinda nyine wababaye haza amabuye agaciro adahenze cyane. Ariko iyo ari ya marira utewe n'ibyishimo haza ibuye ry'agaciro rihambaye cyane. Yego. Iyo riza bitewe n'ibyishimo. Yongi ta bumenye ndike ndamu jwaso ulmankum kipun iri zaju sengegona kirozen ana. Nado kiron numurun. Gusa nanone ikibazo iyo maze igihe utuye kuri isi y'abantu amarira y'ibyishimo ntagongera gupfa kuyarira ati kuva nagera kuri ubutaka amarira y'ibyishimo nayarize rimwe ni umusoro tuganirira wumve menyano yarageze kuri isi agahurika yacu kandondulyoso ayo marira y'ibyishimo nagakunze kuza bani uraza ne numero hojunje ngiye kujya ndira amarira menshi yange namara guhinduka mu buye gaciro nyashyire hehe ujanja kano gakobwa gakunda hehe ujanja kaba kumva kashyira ibintu byose hehe ujanja Hojunjae가 누구야? 혜오샨샨인데 스칸디 좋은 사람 나라 위해서 공무원보다 더 아프트 n'umusore mwiza rwose arakora cyane kurusha babandi bakorera igihugu kubw'imbabazi rwose n'urukundo afitiye igihugu arakora cyane ha Dega Joana 멋진 사람 uwo musore ndamukunda cyane Ndo kronika tamkan kwivuze ngo nago waje gusura umugi none no gusura igihugu cy'abantu ngusubireyo ntago ari by'akanya gato Joana namja temune olaun goya waje no gukunda umusore Yego naje uko nkunda umusore. Cya amugutu buru. Ariko amukobwa usiko nta kintu sindagira ngumva amagambo. Umana tuso. Umaze giye kingana icyo geze hano. Umaze kwezi kumwe. Nzarame ilbangya sangbangya. Ese umusore ukunda ni rwa rukundo rumwe cyangwa rw'uruhande rumwe cyangwa rw'impande zombi. Wumve? Ari kinga hunja jwanu goya soro jwanu goya. Nyine icyo mvuga ni wewe umukunda gusa cyangwa nawe aragukunda ni impande zombi mwese murakundana cyangwa n'umukunda undi hari ikintu umuntu abakunda undi ariko atamukunda n'urukundo rw'uruhande rumwe. Ashiga no hunja. Muri kano kanya ni umukunda gusa. Cyo tekegopta ani ndo ulaute muzin sengagirazo. Wa mukobwa agombaga kuba warambaje imbere kuza muri Seoul. Ni gute wakora ibintu nk'ibyo ubutse. Cyo nda iroka ba nda yogi isumeso uganu mulgogi dore kugira ngo umpe amagambo y'umusore. Durante sonarago cholde sarang taraso ulauji marara mutrosso. Ibwo za madamu Samaki zose twaziyaga makuru tukazibwira ati atazagira madamu Samaki iva mu nyanja kubera urukundo ngije ku isi y'abantu ntabwo we wumvaga kubutaka butrone oya iryo tangazo naryo numvishe cyo udaga ohegul daga na chungane kamungna bumode garito kigaragara ko madamu Samaki zizi we sarang taraso mute ulwa none niki cyatuma ntaza kubutaka kube muri Seoul kubera urukundo ndagira ngo uyumve witonze shanbuya ufite igihe ufite ugi usigaranye hano kubutaka gifite aho kigarukira mbega igihe ufite gifite limite n'imbarwa igihe usigaranye n'imbarwa rikaba ryo jambo nkoresha wumva amagambo igihe usigaranye n'imbarwa ukugagira mu bwoba inoga murul tonaso mutru ulaho sungan simjangun kutkishi ati iya madamu Samaki ivuye mu mazi